tutu groupe dutoya tudafite imbaraga singana yewe na yakutumba yarazamutse ariko ubuye kutumba yaciyeho baramurashe yakutumba yasubiyeyo atumva atabona pour dire en tant qu'analyste ya niveau ya défense M23 ubufite capacité zihagije zo gufata Nord Kivu na Sud Kivu idakeneye no gutraininga izindi ngabo kuko izo izifite zirahagije. Alors wavuze ko basirikari baje ba SADC au juste EAC yakoze role ebyiri soit navuga ziri muri avantage nangwa désavantage ya M23. Désavantage yakoze nuko yahagaze ahubwo ihesha leta mahoro iyo EAC itaza ubungubu M23 biri Bukavu huko kuza kwa EAC yahagaze hagati bituma nibirindiro bari barafashe ubungubu muremure bari bayifite icyo gihe ariko kongera kuyifata dore byafashe hafi iminsi itanu bahangana n'ingabo z'u Burundi bahangana na FDLR bahangana na Bazalendo bahangana na artillerie ya FARDC alors que bari bahasigiye abarundi bahafashe nta kibazo cyari. Alors izo mbaraga rero bari bafite bonye kuza gukoresha bakahabakura ukuze ibihugu bari kurwana nabo ubibaze ni byinshi cyane na pas l'état de cité donc EAC yeyo yatumye M23 avance ça c'est de 1 ihereza ahubwo leta mahoro nubwo ahubwo leta yagiye kuyivugana alors que ari leta yafashije buryo ntabwo yafashije M23 EAC yafashije leta gosi niyo bataza veko umuriro wari uhari gufata Kibumba gomiba yaravuyemo kera ubu ngubu bari sidikivu alors SADC atise kuza akamaro kayo nakaye SADC kandi nkore analyse ya SADC ibihugu muri SADC bifite imbaraga zo kurwana ni Angola bitewe n'iki Angola yamaze igihe kirekire mu ntambara irwana na UNITA ya Savimbi abandi bantu barwana muri SADC na Zimbabwe alors que Zimbabwe ntabwo iri tayari kuza guhangana muri SADC Angola nayo yaranze ikindi gihugu gifite igisirikare gihagaze neza ni Mozambique Mozambique ntabwo yaza igifite nayo urugamba rw'abateroriste iri gufashwa na ntuza na RDF ari alors Malawi kuza Malawi ni umwana wa ntuza wa Afrique du Sud waramukurura ni muringana tubango za mwana bitinda donc ni garçon de course hagisirikari cya Malawi zigikomeye na bari baba muri FIB abadefu bara bamaze buri yabona ba Tanzania bashiriye hari ya buri munsi imaiti zagendaga zirapfuye ari Beni yaraba Tanzania n'abamalawite ntambaraga bafite Afrique du Sud imbaraga ifite ni ibikoresho gusa ariko ibikoresho ntabwo birwana buri drone wayohereza ikarasa defense ariko defense bivuga ko wayirwanye iyo wayifashe alors ngira ngo SADC ntabwo ari abantu bo gutinya yaba ari abatanzania n'abasirikari bashaje amusoro urimo Afrique du Sud n'abasirikari bashaje Malawi nayo n'abasirikari bashaje par rapport à M23 M23 ni igisirikare kiri entre 18 ans umukuru wenda waburimo n'ufite nibura nka 45 ans kandi nawe nduri muri high command alors que bari abasirikari b'abatanzania umuto urimo amakuru dufite umuto urimo basirikare ba Tanzania ni imyaka 42 ubwo urumva ko uza guhangana n'imyaka 18 uvuye mu buhunzi aziko ni kufa na kupona ngomba kuri beri territoire ababyeyi banjye bakava mu ntuza mu bucakara bagataha mu gihugu cyabo motivation ziratandukanye donc pour moi je ne vois pas SADC ya Afrique du Sud na Malawi na Tanzania guhangana ngwinesheje M23 hari kuba ikibazo iyo haza ba Angole n'abazimbabwe aho ngaho rapport de force yari kuba ibaye nka équilibré ariko jusqu'ici rapport d'acari déséquilibré en faveur ya M23 kuba yaneshe ingabo za SADC. Yes, urakoze cyane harakano gato nari nibagiwe wakomeje kuvuga Rucuru na Masisi ariko no muri Nyiragongo turahari sinzi niba uwo tubwira Nyiragongo ho aho dufite hangana gute murakoze Sakeri uri kutwumva Yes ndakumva Okay nta kibazo top kiwe yahita gusubiza none nta kibazo Yeah agisubiza icyo kibazo reka tubusabe n'ubundi hari umuntu vandimwe wacu atwandike mu DM aravuga ati fasha umumbwirire asobanure neza abantu uburyo buri geographique ahantu muremure iherereye afashe no gusobanura umuhanda Sake Minova kuko abantu bari kwitiranya muremure iri ku mupaka wa Sud Kivu na Nord Kivu bwana oxygène nibutwumva
mwamugize neza gusobanura kino kibazo ngo nduba n'isobanura aze guhera ku cyasake none hakurikize icyo ngicyo ya akandi n'ice neza turaza gusubira yes akandi ataravuga ndagira ngo abanyandikiye muri DM bavuga yuko ngo abeshye ko yatewe na irere yo kwivuga no muhira yo numva ntaga ari message wagombye kumusoma ahubwo reka dusabe bano bantu no minister reka gatoya ngakosore kugira hatagira n'undi ukagira igihe yavuze ngo ziriya ngabo ignoring kari treze mporuta oya ntihagire icyo musiba nta kibazo ntabwo turi kubwiriza ni presentation akaboko yes tumenye ko tubakurikiranye tutaza gukora injustice yes kari treze mporuta kuko avuze hariya ingabo za EAC zari ziri avuga Sadeke nuko yari ari kwihuta niyo mpamvu nanjye nakumvishe ntabwo rero yabeshye ntabwo ayobewe yuko ari ingabo za Sadeke zari zihari noneho wakomeza ku kibazo bari bakubajije nako gusa nakosoraga yaranyandikiye ni baba propagandiste babo ingabo za Sadeke ngo ziri hehe uko avuze nyine hari ukuntu wavuze noneho uvuga yuko hari ingabo za East Africa hari Sadeke ntabwo byabaye erere okay ndaga n'abandi bakunze ntabwo tubiyobewe ko hari East Africa no navugaga ibya EAC igenda ukuntu yafashije leta kugira ngo eventuaye ku advancinga alors arrive ya Sadeke ndavuga ngo ntacyo iri buhindureho kuko ingabo ziremye ntabwo zifite puissance de feu iri comparativement niyo M23 iri kwerekana kuri terre très bien wakomereza nerekana ko aba South African igisirikare gishaje n'abatanzania n'abasirikare bashaje bibagora cyane ubwo baravuga ngo benshi bafite n'indwara z'ibibazo bya ntuza le maladie psychosomatique bafite grace nyinshi n'imitima ku buryo kuzamuka imisozi ya muremure n'iya mushaki bishobora kubagora niyo mpamvu bari kwifashisha tirari gusa ariko atirari ntabwo ari ifata igihugu ni infanterie ifata igihugu donc kwerekana ko iriya ntambara Sadeke ntabwo mbona ko ishobora kuzana ikintu special ahubwo ubu inzira basigaranye niyo gongira gisenye ngira ngo no mu mazi nawe inzira yo gusubira amasisi nangwa nyiragongo alors wabajije ikibazo cya nyiragongo aho bihagaze muri teritwari ya nyiragongo M23 ahantu iri aho ibindi birindiro byabo muri nyiragongo ni muri 15 km gusa n'umujyi wa Goma donc nihwiri niho ihanganye en face n'ingabo z'abazalendo zihari dare nta na FRDC zihari n'abazalendo bahari nabashije ngo ni hangana gute wenda ugereranije nuko twavuze ngo muri Masisi muri nyiragongo mbese akantu twavuga leta isigaranye twavuga ka special ni Kanyarucinya na Muja na yitwa Buhimba uko a partir ya Rusayo hakurya yaho deja ni M23 hari tubaze kuri ntuza kuri au niveau ya fraction bavuga ko M23 bi control les 3 quarts et l'étika bi control 1 quart bango iri 75% l'étika bi fitsiganye 25% muri nyiragongo très bien wakomereza ho noneho ngira ngo yabye oxygène mwatwemera mugasubiza kino kibazo cyatanzwe muri DM yego ko mwafasha mukadusobanura neza ahantu cyangwa se abantu uburyo muri geographique ngahantu muremure iherereye ngo kandi afashe no gusobanura umuhanda Sake Minova kuko abantu bari kubyitiranya iyi ni message mbonye muri DM yanditswe n'umukunzi wacu hasi bari kuyitiranya n'ahagana he mubaza ahantu hari kuyitiranya ahari ho handi avuga ko muremure barayitiranya no ku mupaka wa Sud Kivu na Nord Kivu ikindi kandi kubijyanye n'amazina abitseho asobanurire abantu ntibakaje bagwa mu mutego w'abari abanyamoko bagiye bita uduce bagahindurira uburyo kuko nk'urugero abantu benshi bazi ko hariya munsi ya muremure hitwa Shasha ko ishasha ari iriya mupaka wa Uganda kandi ariko ndumva icyo ahantu byashatse ko wabyumvishe amaze mu Rwanda abagora no gushaka kuyobya amateka
murakoze kene ubusobanuro kuri ibyo bintu murakoze ni ikibazo yabajije okay très bien alors musozi wa muremure wafashwe numusozi uri hagati ya ntuza ya uri hagati ya Karuba na Kobokobo na Rushoga numusozi na gasozi gato kitwa Nkingwe ngo kuhava ujya ikaruba nta birometero icumi bihari alors uvuga Sud Kivu ntaho bihuriye na Sud Kivu ni musozi wa muremure uri muri Nord Kivu navuze niba zikaruba akaba zirushoga irushoga niho uca uri kujya hitwa ihumure niho hari inzira imwe igiye ingungu indi kabigiye mu rubaya urumva nta naho bihuriye muri kuko Sud Kivu itangiye urenze za ngungu ujya hitwa za ruzira ntaka aho niho utangiye Sud Kivu naho ni muremure iri muri Nord Kivu muri Masisi hagati ya Karuba Rushoga nahitwa aho bita Ruhengeri ariko ni Ruhengeri mu zina rya hatanzwe na Nkingwe na Kobokobo Kobokobo niho hari bifurikasiyo y'umuhanda ugiye Mushaki urumva ko muremure ntabwo iri kure ya Mushaki ntabwo iri kure ya Karuba ntabwo iri kure ya ntuza yayitwa Rushangi ni mu birometero tubaze neza ntabwo birenze birometero 15 ntango 20 uvuye Isake none ya 20 km vol d'oiseau uvuye Isake niho muremurire nawe yo kuvuga ngo ya Sud Kivu ntabwo M23 yaragira muri Sud Kivu kuko yayigeramo ari ukurenza ingungu ko nyuma ya ngungu za ziraro ruzira ntaka numbi aho niho utangiye Sud Kivu ni muremure ya Nord Kivu bari kumusobanurira alors haruvuze ku by'amazina ya mazina yagiye ahindurwa pour effacer l'histoire byakozwe siyama ku buryo no muri carte ubu ngubu bari gukora ikinshasa ntuzatangara ari amazina ya rucuru yose na ntuza bari gushaka ngo bazayahindure kuko ni preuve tangible iri kuberekana ko hariya hose kera muri ya myaka twavuze ya kera hari sous l'influence du royaume du Rwanda aya mazina yose niho yaturutse nk'izina ngo nta mugenga kabati mushake nenero rugeyo ruvunda buramo kagusa urumva ni amazina udashobora guhakana ko utambwira ngo ni Kiruba ntabwo wambwira ngo rugeyo ngo ni izina ry'ikiriringana ahubwo ari amwe afitanye isano hari na za Kanombe hari abantu bazi hari inkokwe umere uko gera ntuza Sarambwe hari ahantu hitwa inkokwe hari ahantu hitwa ikanombe no mu Rwanda irahari donc n'abantu bagiye bayobozi gutangira guhindura amazina kugira ngo ntiberekane ko yateze ivuga ko hari hayobowe na Royaume du Rwanda izibangana burundu ariko nizere ko batazabishobora nubwo bahengeka amagambo aba écrivain bari kugenda babihindura bigaruka.